mwara mutse nshya nkumwiriwe bivanye naho umwe wese aherereye muri kano kanya tugiye kurabira hamwe uburyo umuntu ashobora kwivura indwara ya efegisiyo ndetse akoresheje romare rero romare hari benshi bahora bayitiranya n'umusedeli ariko si umusedeli n'ikirungo badandariza mu isoko ndetse ushobora guteka mu njya nyinshi noneho indyaza ikamota indyaza zo zose uwo buteka haba ibiharagiye umuceri ushobora gutera ya moromare noneho bikagenda neza Rero reka tubifurize amagara meza kuri wowe wafashe akanya kutwumviriza noneho tukwifurize gukira aho uri mu rugo iwawe tukubwira duti umeregwe neza wihangane nimba ubwo burwaye imana ishoboye byose izogukiza rero umuntu adakomeye ntashobora gukora ibikorwa by'iterambere ni nayo mpamvu duhora duhimiriza abantu kwirinda cyangwa se kwivura umuntu atararwara noneho agakomeza afata ibyatuma bizomurinda indwara zimwe zimwe umubiri ukagira ubudahangarwa bivanye n'uko yagiye afata ibituma bimuzanira amagara rero hari videwo zimwe twigeze gukora tubabwira uburyo ushobora kwivura indwara ya infection niyo mpamvu ifatira mu bihimba by'irondoka ndetse twakoze igice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu rero turi kubona benshi baguma batubaza muri gurupe tinone ntibwira ngo mbega twakwivura infection gute tukabarangira kuri yutube ariko bakatubwira yuko ibyo biganiro batari kubira barabibona bivanye nuko haheze igihe twarabikoze rero izo videwo ntizica zigaragara n'aho ziba ari nyinshi kuri yutube yacu ntiziheza ngo zigaragare dushimye rero gusubiramwo kubabwira kugira ngo Aba bashasha bari kuri YouTube bashishikarire kubibona ndetse tunishyure nabo batubajije kugira ngo babone ino video bamenye uko bokwivura infection biciye mu byo gufungura cyangwa se mu byo koga ukabyoga n'amazi ndetse rero reka tubabwire tudatebeje uko ushobora kubikoresha noneho ugakira uko ushobora gukoresha Romare, ukaba wokira imfegisiyo wewe musore wewe mwigeme, wewe mugabo wewe mu mama wayo nkurikirana reka tukubwire rero uko ushobora kwivura nimba ari uwa ari uwo mu muryango ushobora kumutumirira gukoresha ino rero uko ushobora kuyikoresha tudatebeje kugira ngo tunyarutse urafata romare romare yawe romare ikiri nshyashya ijya romare nyine igifise inovamo ngo itaruma igifise nyine akabwere itaruma uko yumye ushobora kubona umwe ngo ni icyatsi cyumye rero romare itumye ikiri nshyashya baciriyeho canke yaciwe umunsi wedi uba washize rero fata romare yawe ufate romare ushobora noneho nk'iya senkisa ni isoko urashobora kujya kugura nk'iya uyiteke witeke mu maritire atanu y'amazi umaze kuyiteka izobira noneho uze ko urangije ufate nkeya yo mu gikombe uyishyire ahantu uze kuyinywa nk'icyayi rero iyo imaze kubira ukiyifata ugacuyipfundikira ariko uba wakuye ko iyo uza kunywa nk'icyayi ugashyiramo akabuki noneho ukaba wayinywa izoba uri kurivura indwara ya efegisiyo noneho umaze kuba uri kuranywa n'izindi ndwara zo mu nda ndetse uza buri kure ndetse amara uza buri kure ayavura bivanye n'uko romare ikura imyuka mu nda mibi iba ari mibi mu nda nayo mpamvu rero mukwiye gukunda kunywa romare nk'icyayi aho uba ukirindiriye ko bihora uri kuranywa cacayi cya romare urindiriye ko ihora ya yindi wabika imwe wabika mu isafuriya yifate rero uce uyisuka mu ibase ushobora gukwigwamo wenyine wicaramo hama imaze kuba nk'akazuyazi ariko urayiyungurura kugira ngo bize kugenda neza kuko irashobora guhunguruka ukiyiyungurura neza wasize muri iyo base ugacukanyiramo indimu rero ucyukanyiramo indimu umaze gukanyiramo indimu imaze kuba nk'akazuyazi ku bugito guturira ucawicaramo iminota mirongo itatu cyangwa hagati ya mirongo itatu na mirongo ibiri noneho umaze kwicaramo bikagenda neza uko ubikora ni ko ugenda urakira kabiri ku munsi urumva urabikora mu gitondo no ku mugoroba mu ijoro ariko ibyo uba wakoresheje ibyo wakoresheje mu gitondo ntubikoresha ucyubimena buri buri mu ijoro cyangwa buri gitondo ukoresha romare yaho ni ukuvuga ngo mu gitondo uyikoze witetse uteka romare ukoresha uwo mwanya nyine mu ijoro ukoresha romare ukoresha uwo mwanya nyine ntabwo ufata ibyo mu gitondo uze kubikoresha mu ijoro reka ufata iby'uwo mwanya nyine akaba ari byo ukora uca ubikora rimwe mu gitondo kabiri no ku mugoroba ni ukuvuga ngo ni rimwe ni kabiri ku munsi ni ukuvuga ngo ucibikora nk'indwi yose wikurikiranya infection yawe ibaye yakize ni ubwo buryo ushobora kwivura infection ariko kandi urashobora gufata ya yawe wateka ugakurura ko ibikombe bibiri nababwiye ko ucunwa kimwe kimwe urakinwa wasizemwo ubuki ariko ikindi nacyo urarindira kikaba nacyo nyine nk'akazi yazi ukaza kucyogesha mu gihimba kirondoka wowe mudamu uri kurankurikira ufata ahamuga kicyogeshayo kimeze nk'akazi yazi bikagenda neza hama mu mwanya wo kwicara muri aya mazi nayo nyine y'akazi yazanye imworomare wasizemo indimu ukongera nawe ukicaramo ikindi ufise munyu wa gikurukuri urashobora gutereramo muri iyoromare mu gihe ufise urashobora gutereramo dukeya biraheza bikagenda neza naho nyine nta ngorane n'imwe rero turabashimiye tubifuriza amagara meza we wadukurikiranye tugusabye ko wotanga ino videwo kuri heshi yashoboka ugakora icyo bitwa parataje parataja kuri fesibuke cyangwa parataje ku bagenzi bawe bari muri gurupe bizobamugisha cyane ku buryo n'abandi bizobashyikira hama bakivura iyo ndwara ya infection na cani cani ikunda gufata abadamu ndetse n'abagabo irabafata n'abasore ikabafata rero uburyo bwo kuyivura turabibabwiye Romare irabifasha cyane rwose niyo mpamvu tubasabye ko buno butumwa turungitse kuri ut beacu ya jaminani ko bwogera kuri benshi mukarungika aho abandi bantu badafise ariko mu matelefone yabo bakabibona biciye kuri wewe wakurikiranye wa bahereze kugira kugirango byose bizongende neza shira kuri stati ino, ino video abantu baze kuyiraba e, wandike ko um, n'umuti wa infection uzoba uri kurafasha cane sosiete ndetse natwe uzoba kuratuma ivyacu bimenyekana rero e, mu buzima no gufashanya rero uwo ari we wese no kugira icyo amariye ubundi jenda hano niko ndabikubwira, ariko ntiwarungika ku wundi zoba nawe ugize icyo umumariye na j ndiko ndabibabarira hari icyo ndabamariye mu buzima rero kirazira kubaho ubereyeho ubusa ahubwo baho ubereye umugisha abandi rero mu gihe mubonye inovidewo yiha abandi ubera umugisha abandi uwo ari we wese abere umugisha uwundi rero ni ibyo kari ako kantu nashaka kubasaba kugira ngo byose bigende neza tubandanye twunga ubucuti noneho dutume imiti cyangwa se ibyo umuntu yakoresha ibyo ashobora gukoresha bimufitiye akamaro bishyuka ku bandi rero cya aricyo gisabo nico ndangirije ko ndangije ndabashimira kuri uwo wese azobikora ndetse n'uwo uzora bino videwo turamushimiye cyane imana izishishikare kumugirira neza kandi izomukize turagushimiye we wafashe akanya ko kudukurikirana tukwifurije ibihe byiza ndetse no kugubwa neza mu muryango wawe imana ishishikare kuguha